ndagusuhuje inshuti muvandimwe biganiro bya Mukirambi TV wantu wewe wikurikirana umunsi kundi ikaze kuba natwe nanone mu makuru yacu twateguriye uyu munsi aho twaje kuba tubategurira ikiganiro kirambuye ku bijanye n'umutekano w'akarere k'imisozi miremire ya Minembwe ndetse n'ibibazo bitandukanye wakwibaza kuri twirwaneho ibarizwa mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe muri teritwari ya Uvira Fizi na Mwenga iharanira cyane cyane kurinda ubwoko bw'abanyamurenge bwakomeje kwicwa mu myaka 5 ishize. Reka tungweze kaze mu nyamakuru ni Fort Mziringiro twakoranye ikiganiro kirambuye n'umuyobozi watwirwaneho ku isi hose Rukundwa Mekanika Michel woni Colonel wavuye mu gisirikare cya FARDC maze aje gutabara ababyeyi b'ukuragiye byivugira mu kiganiro twakoze uyu munsi ndetse no mu biganiro yagiye aheza mu Kirambi TV 1 twagiye tubatege tubagezaho mu kiganiro yagarutse kubijanije cyane cyane anakangurira abanyamurenge bose ku isi guhaguruka bakihesha agaciro bagwanya umwanzi cyane cyane imitwe yitwaje intwaro imwe za mayimayi ya kutumba bilezo bishambuke na Red Tabara bikomeje kugaba ibitero ku mihana y'abanyamurenge ibarizwa mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe. Ntagaciro umuntu agira atari wabo kandi iyo umuntu akomeje kurya ibyo gusa birangira abaye umugabo umbwa. Nibi yagiye yavuga ibi ni bimwe yagiye avuga mu biganiro twakoranye uyu munsi reka ngwezi kaze munyamakuru ni Fort Mziringiro twakoranye nawe ikiganiro kirambuye reka tugwezi kaze ze ugitega yombi kandi ukirije icuvuga na comment yawe ari mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe mu ruzinduko rw'akazi aho yaravuye mu bijabo aho yaratuye akaba yaraje mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe ni naho twamuboneye maze mu Kirambi TV 1 kuko tuhabereye tubereye maso kuri bimwe na bimwe mu karere ka Minembwe kugira ngo tubagezeho amakuru mashasha kitangaza makuru rigezweho tutegura ikiganiro gikurikira ikaze yego hanyuma ndagira ngo abadukurikiye ku Muraga TV ndetse na umojo wetu mu Kirambi TV 1 benshi babanyamurenge barabazi ariko hari abandi bakurikira kino kiganiro batabazi wenda batari abanyamurenge je nitwa kamera kondeshe yego tumwe plateau ngo zutabaze yego ariko ngira ngo hari indi zina basize abantu bamenyereye cyane ariko mazina yayo nayo yandi ni amatazira ijya makanika si ryawe ni ritazirana ni ritazirana gute ntabwo ari ryanje ntabwo nagiswe n'ababyeyi na narifatiye mu kazi ry'akazi yego okay ariko cyane abantu benshi bamenyereye n'igihe bamenyereye abenshi n'ibyo bazi hari n'abazi ko ariyo byo zina ryaje ryakavukire yego ariko ni zina ryaje ryazanywe n'akazi yego murakoze cyane mukuri turabashimiye cyane ndagira ngo abantu bose mwamaze gutegera umushyitsi tubafitiye amaze kubibwira tugiye rero mu kiganiro nyirizina mwese muratumiwe gukurikirana iki kiganiro hanyuma ndagira ngo tubaze abantu benshi bamenyereye ko mwaje mu bikorwa by'ubutabazi ariko kuva muje aho mwaviriye muri leta aho mwakorera mutabaturage urugendo rwanyu rwabaruhe mwabwira abadukurikiye nibyo njemba mu bijabo byo cyane kuri cya twirwaneho ariko kandi ibikorwa bya twirwaneho biri henshi kandi nitwe tubikordona nitwe tubiyoboye ni nayo mpamvu n'ubugenzi rwacu naho bushingiye mu kuza gusura abaturage batwirwaneho mu bibazo barimwo by'intambara cyangwa bagiye bahura nabyo iyo niyo ntego y'urugenzi rwacu kuba mu mirenge kujya guhumuriza abaturage no kuza kwifatanya nabo ukababara ko muri gihe barimwo baterwa n'umwansi nubwo bibamaze igihe ariko kandi kubera impamvu z'intambara zongeye kubuka tubahumuze kandi tubabwire ko turi kumwe kandi turi hafi twahageze ndibaza ko twagize iminsi ariko twahageze hano mu mujyi kugira ngo wa kabiri
berbo kwagiye tunyahandire yego uwo munsi ngo na kabiri mwageze hano musanga abaturage batebana n'irindwi ico kibazo mwakibonye gute mwacyakire gute ko mu bikorwa byanyu byo gutabaza terwa zaba bisanzwe ntabwo twavuga ko ari bidasanzwe nuko duhora twiteguye ko umwanzi ahari kandi n'uwo yorose adutera rero kuba yarateye n'ubundi nta gitangaza kirimo nta n'ikintu gishyitse kirimo ahubwo ni ibisanzwe kuko umwanzi niko kazi kiwe ntabwo byadutangaza nta n'icyo twabivuga aho bindi nuko ari umwanzi w'umwanzi akorera igihe ashaka umukozi we bibi z'ubwanzi bwo gusenga yego birumvikana ko umukuri mwakoze ikintu gitangaje cy'ubutwari cyo gutabara abaturage no kugeza muri imyaka mufite muvuye muri leta kugeza uyu munsi muracyahanganye muracyari ko mugenda mu Rwanda n'abanzi bashaka kumaraho ubwoko ndetse n'akarere k'umurenge uyu munsi ese umuntu yakwibaza ese abantu uva muje abo mwagiye muhangana bashaka kumara abaturage no kumara akarere ese n'ubu nibo mugihanganye cyangwa hari izindi mpinduka zo zaragiye ziba muri ino myaka mugize mu butabazi intambara igihinduka uko imyaka igenda uko yatangiye ntabwo ariko kuri none imeze intambara yatangiye bayita amazina asa nk'aho badashaka kuyerekana ko ikomeye kandi abantu bari gupfa bakayita ko ari intambara y'abungeri n'abahinzi kugira ngo bayobye uburari ariko muri icyo gihe intambara yari itaragaragara ngo igaragaze nyirayo ariko hatangiye kubaho gutererana abaturage igisirikare cy'igihugu ubwo bizagiye bigaragarira abaturage ko iyi ntambara ba nyirayo ari guverinoma ya Kinshasa leta ya Kinshasa niyo iri inyuma yo gushyira kw'abanyamurenge yo kwicwa kw'abaturage yo kunyagura ibyaha rero bigenda bihinduka kugeza igihe umwanzi bari bashize imbere ariwe mayimayi nubwo akiza ubu nyine ariko yacitse intege ibyo akora ubu nyine n'ubundi ari kubikoreshwa ariko mu buryo bugaragara buri generalize ntabwo abakoreshwaga uyu munsi bagiye banahindura amazina mbere bari ba mayimayi n'abandi bakoranaga nabo ubu bahawe izina ry'ubatizo ngo ni abazalendo kurana ibikorwa byabo bimeze neza ni ukuvuga ko intambara yagihindura isura ku buryo leta nayo ubwayo baseka noneho beruye bakagenda bagaragaramo mu bice bitandukanye n'ejo bundi mwarabibonye byabaye za Rurambo ni ukubera ko intambara yagiye isa nk'aho ibagora ku buryo ubona ariye mpamvu ki ituma leta iteganya bino bintu cyangwa se n'umapfa ku munyamurenge niyo mpamvu yumva leta yumva kuko ubwo kugwa abanyamurenge bugomba gupfa kuruta andi moko ni ingengabitekerezo mbi ya muziki igihugu iramanuka bayiza mu baturage babumvise ibintu by'ibinyoma babisetinga mu mitwe no mitima y'abaturage abaturanyi bacu ntabwo ari ikintu gikozwe none biza bigenda bizamuka amadegere byaje kugera ahangaha noneho ho gufata imbugita no gufata imihoro no gufata amacumu bakica bagamije kurandura ariko ni ideoloji ni ukubura ubutegetsi ni ukubura bonne gouvernance iyo igihugu kidafite umutwe kidafite ubuyobozi kikiba gihari buriya baravuga ngo isi ntakwanga kwita izina ribi buriya umuntu wabisaba bishambuke tutekereze ko ahantu hari izina ryitwa bishambuke ko birindi rivuga ngo wenda urubaka ni ukuvuga ngo mu bwenge bwabo no mu bitekerezo bwabo kuva ku nzego zo hejuru bwa bishambuke nta guverinema yigeze ibaho muri Congo habaho indandende habaho abantu bo muri rumba bashaka kubaho bonyine bashaka ubuzima bwabo noneho bakagira amacakubiri kuko iyo umuntu aje kwiyamamaza ngo bamutore nka perezida avuga ko azobicira abanyamurenge kugira ngo bamutore ni ukuvuga ngo n'ingengabitekerezo igomba kurwangwa igomba kurandurwa iherewe mu mizi urakoze hanyuma ikindi kibazo twogira ngo tukubaze wavuze kuko mu bitero bigabwa ku banyamurenge harimo abarundi harimo mayimayi
ariko baragaruka nabo bakavuga bakandika bakavuga kuko twigwanayo nayo yifatikanya nabo barundi ese mu bigaragara cyangwa se nibihe bimenyetso utanga kuko bari abantu bafatikanya n'abarundi cyangwa se mwebwe mudafatikanya nabo okay kandi dufatikanya n'abarundi abarundi kandi benshi abarundi abarundi ni benshi hano turi kumwe n'abarundi ba bebasi kare bigihugu cy'u Burundi muzamu babona ducanye byanzu nimba ko wenda gufatanya wenda byashoboka bakunze kuvuga umutwe wa Red Tabara ndibaza ko ababivuga bari incuro no kudukora mu bisebe Red Tabara ni umutwe watumaze ababyeyi tumara habantu tumara ibintu umuntu wavuga ko twirwana ifatanye na Red Tabara nuwabuze icyavuka uwabuze icyatuka inka mwaza vuga dore n'igicebe cyane abo babuze ibyo badutuka bagura ibyo badusiga kuko turarwana ndibaza ko naha ngaha hano wenda hari twicaye twarwanira Red Tabara izuba riva haraba baragaragaye no kuvuga ko ababivuga babashaka kuyobza ibyo bari byo kugira ngo babishireho abandi yego hanyuma abantu benshi bumva twirwaneho izina twirwaneho haraba rivuga uko bishakiye ariko se uyu munsi ngo ubwira abantu twirwaneho igizwe n'insoresore z'abanyamurenge gusa cyangwa igizwe n'umuntu wese wenda wo wararenganye uri muri Kongo umunyamurenge wese ukundi wabo wavukiye murenge akabyarwa n'abanyamurenge akagitunga imurenge kuva kuri sekuruza kugeza kuri none ukuye uwigiza nkana abandi bose nta rugero twibandi dufite urugero guhera ku bakecuru bakuze kuruta abandi guhera ku bagabo bakuze kuruta abandi abari hano mu gihugu imurenge abari mu bindi bice bya Kongo abavuga n'abatavuga abakora n'abadakora bose nitwirwaniro kuba hano kw'abaturage kuba hano kwatwirwaneho ifite intwari iri kurwana nibyo bitumye iyo bari bagifite agaciro cyo gituma abantu bose nibatwirwaneho gusa nta muryango uburi kigoryi nta muryango uburi kigoryi dufite ibigoryi dufite abantu bigize nkana dufite abantu bibagize ibyo bazi baranyazwe bariciwe n'uyu munsi bari mu biriyo ariko bigasa nk'aho bataba babibona bagashaka kunezeza umwanzi ariko ibyo ngibyo bisanzwe ntabwo nzabuza twirwaniro gukataza no kuba iremye kandi ifite imbaraga irimo ingeri zose yego hanyuma kuri abo mwana ese bafite ibyo kutumubwira batumva ikintu cyo kwirwanaho n'ubwo butumwa mubabwira urebye ku mbuga nkoranyambaga haba hari amagambo menshi bagenda bandika hejuru ya twirwaneho ndetse bavuga kuko ari ikereye umutekano muke muri kano karere mufite iwe butumwa uri akenshi igiza cy'ikintu nuko iyo umuntu ahaze ntazamenya ko hari uwaburaye umuturanyi yaburaye uvuga iryo jambo ababivuga n'abahaze badafite abana hano ubundi batunzwe n'uburyarya bwo kuvuga ku minwa gusa ko ari abanyamurenge iwaba ari murenge n'abanyamurenge ku isura ariko si abanyamurenge mu mutima ni ukuvuga ngo rero hari abatwawe n'ubujiji hari abatwawe no kuyobya bakayobwa n'abantu bazi ibyo baba bakora bari inyuma bashigikiye gushyira kwacu ngo niho babona amaramuko icyo nababwira abenshi kubera ko batafite amakuru icyo cyabaye benshi ariko bazagaruka kuko ukuri kuzinsinga ibyo botuka ibyo bovuga ibyo boshiraho ngo twirwane yagize gutya na gutya ukuri kuzotsinda kandi kuzohora guhagaze ari ukuri ikindi nta muntu unanirwa kurwana urugamba rwarwa unanirwa kurwana urugamba rw'intoki kwandika kuri WhatsApp message kandi ubu ngubu zaroroshe WhatsApp yahesha abantu no kubahukana
ngo tukutari gutuka eh intoki ziroroshe ziroroshe kurwana nakanwa karoroshe kurwana ariko gasasa bibikorwa ukuvuga ngo nta muntu numwe utari twirwaneho nta uhejwe kuko si shema ko turafa ko turafusha ntabwo ari shema kurwana urugamba ariko nta yindi mahitamo yego amahitamo gusa namwe abo bose badutuka bazogaruka babanyamurenge nkeka babandi Yesu yavuze ngo nkeka umwana wo kurimbuka abantu bo kurimbuka bo barahari ariko abandi bazogarurwa n'ukuri n'insinzi tuzotahukana yego hanyuma nanone birumvikana kuko mu karere ka Minembwe hakiyahumvikana ibitero zugarije Minembwe ese niriye humure waheze abaturage kuri ubu nta bintu bizatubaho birenze bizatubayeho nta ntambara tuzorwana indoto zo twarwana nta kintu na kimwe abaturage barimo gusa bahaguruke tuyirwane kuko twarwanye izindi ariko bahumurike barimo nta gitangaza nta gikuba cyacitse amahoro amahoro azava mu mara ntiwabona amahoro ntiwabona kubaho ntiwabona kwishyura ukizana ntiwabona uburenganzira aho wabwimye hatamenetse amaraso ntiwabona icyo ushaka gifite agaciro ni ukuvuga ngo ikintu cy'agaciro ikintu cy'agaciro kigira ikiguzi kandi bizajya babiruhiye abibesha ngo ko bariga ngo ibo ngo abandi bazorwana abandi bazofusha ibyo bazobyibagirwa siko bizongera ntawuzajya ibyo atara nuko ndagira ngo kubaze ku buzima busanzwe bwanyu kuko abantu bagenda babibazaho mu buzima busanzwe kuva ukiri umwana muto kugeza imyaka mufite ni irihe kosa wakoze mu bwana kugeza ubu ngubu ukicyibuka ikosa nakoze ntaryo hanyuma kugeza ubu ngubu niki cyakubabaje mu buzima bwawe ikintu cyambabaje mu buzima bwawe gupfa kw'abanyamurenge bakabura kutabara kandi bari kumwe nabo batabara nicyo cyambabaje niki ukunda mu buzima ikintu ukunda mu buzima ukunda imana n'ubwo kubaje ugakunda kurya iki amata n'inka hanyuma afande hari cyangwa se urubyiruko ruba rwarutegera ikiganiro cyabo bifuza nabo kuba buba abantu bakomeye cyangwa se bazwi bintwari nkawe ubutwari ese umuntu yabuvukana cyangwa yabwiga bizagenda gutukira umuntu ninda bintwari ubutwari ubundi ubutwari si umuntu ukora ikidasanzwe kuba intwari ni ugukora ikintu n'abandi bose bari gukora ariko bataye bakora noneho ukagikora ntabwo ubutwari ari ukwamurema ikintu gisha cy'igitangaza ubundi ubaye twaravuga ngo gukora ikintu n'abandi bose bari kubikora ariko ntibabikoze ukayikora icyo nzi neza ni uko ndeba mu basore batwirwaneho abonzi bari hano abo mbona n'amaso harimo abana bazaba abagabo bazodukamira bazoba inkingi z'igihugu uretse n'ubwoko n'igihugu kuko intambara tuzorenganura n'abaturanyi bacu barenganyijwe na ideoloji mbi ikabica nabi kuko hari abarwayi bwaki bibwiraga ko abanyamurenge ari bazorwara bwaki ibyo byose ni akarenganyo k'ubutegetsi bubi ni ukuvuga ngo ubutwari dufite abana bazoba intwari kandi bazovamo abagabo bakomeye bashikamye banaturusha bazanakora n'ibyo tutakoze twebwe bazabikora rwose icyo ucize ndagifite kandi ndabireba nkabibona no mu nzozi ndabirota nkabibona yego reka tubarize n'abaturanyi ikiganiro n'inda kizategera umubembe cyangwa umupfurero cyangwa se umunyintu utari bishambuke utari mayimayi w'umuturage bisanzwe ese abo bamama cyangwa se abana badafite ibindi bibazo bateza ubwoko bwanyu ese abo baturage hari ikibazo mufitanye nacyo nabo cyangwa se boza hano mu Minembwe mwo bana bimeze gute abaturage b'abafurero nabe 80% n'inzirakarenga babaye inoso kandi tuzaturana nabo kugeza yasisha ibonetse izomanuka ivuye mu ijuru ni ukuvuga ngo tuzobana nabo
turi obrije kubana nabo nabaturanye bacu kandi tuzosangira byose nubu tarubanza tubafiteho ariko aba extremiste mu bwoko bwabo tabwo dushinje aba extremiste nabicanye mu mafurero ngo tubashinje afurero bose ntabwo dufata ababembe usanga banyintu ngo bose tuvuge ngo ndabye tuzaturana nubu turaturanye ahubwo nibo badafite n'umuntu numwe baturanye nawe wacu yo baba ariko twe turaturanye kandi tuzaturana kandi bagomba kubaho gusa nabo bagomba kwikubita gashi bakavamo ngengabitekerezo n'inzozi z'ubuyobe zazibabwira ngo abanyamurenge bazoshira abandi kazabwira ngo bazobarandura muri iki gihugu bagomba kumenya ko dufatanye n'ubutaka bw'iki gihugu nibwo mama donc turasobekeranye nguko ubu gutipura ku mugongo kubita isuka hano ku butaka kwa yikubisa ku mugongo ni ukuvuga ngo bagomba kumenya ko tumeze twarameze turafashe yego hanyuma hari bagenzi bawe basigaye muri FRDC ba ejo bundi hari umusirikare baheruka gutwika kaminzobe harundi kabongo mbere yabo harundi hepfo ku muhanda witwa kaminzobe wapfuye nawe mu kugo rupfu niki bara basirikare b'abanyamurenge ubwo kubawe batarasobanukirwa we wabaje gusobanukirwa bitumufata uno mwanzuro okay tukozo sino twasubiriza wo twese tuvuka kandi ubwoko bwarimo gufa cyangwa burimo gufa ntabwo neje ufite ngo ababyeyi kubarusha bariyo no kuvuga ngo icyo gisubizo nibo bogitanga ntibabonye ababyeyi bari gufa bari kunyagwa bari gusenyerwa kandi mba barabibonye ntacyo batanze umusanzu nuko bwo nimba haba batwika abandi bakabarya abandi bakabagira gute izo nimfu twategurijwe gupfa gusa abari muri leta iri kubikora ntago bari kubibona ntago bari kubibona buriya igisigaye aho ibintu biri kusha zanga byakunda bose bazofaza iriya baracafi imfu zibabaje turashabona imfu zibabaje kubera kuko umuntu utabona umwanzi we zanga byakunda bazamubonera ntaho bari abari muri leta abirirwa badutuka n'abandi bigira ngo ni abanyepolitiki birirwa badutuka n'imbura mukoro ndibaza ko nta kaga tuzogira kazoruta ko bazorera dushobora kuba hano twaratanga ibyago ariko bakazabiheruka niko bigomba kugenda umuntu wirengagije gupfa kwa mugenzi we umuntu warebze abi wabo bashira akabarebera atabuze icyo yokora atabuze uburyo atabuze amaboko atabuze ikindi gikora ngo asove umwinosi w'amaraso ye ndakubwiza ukuri iyi ntambara ntibizarangiriraho iyi ntambara izabarangiriraho iyindi nubwo abantu batumbira umurenge kabona twa mesaje ngo mube maso ngo twabonye mesaje hari umunsi mesaje zaziva umurenge nazo zigacurika zibamanukiraho ngo zije iyo bari ngo mube maso ngo bagende babivuga abavugizi babo ibyo mwemezanye nabyo ibyo bavuga byose ngo dufatikanyije n'aba bagenda bahindura abo twaje bavuga ngo dufatikanyije nabo byagiye bihinduka dufatikanyije n'aba umuntu wese abyuka nabo yumva ko dufatikanyije ariko umuntu wese ubabajwe n'ibitubaho yaba iyo mventura yaba abandi bandi moko kuko nabo turi kumwe bababazwa n'ivangura n'itotezwa n'iyishwa ry'ubwoko bumwe bazira uko bwaremwe uwo muntu wese wumva ko tugomba kwirwanaho tugomba gutega amajosi uwo turi kumwe mbisubiyemo kuko uwo wese turi kumwe ntabwo bagomba kureba gusa mventura kandi impamvu bayireba nuko duhuje akaga nuko duhuje ibibazo nuko akenshi n'ubundi nabo bazira uko basa bazira uko baremwe niyo mpamvu bagenda basanisha ariko ibyo ngibyo
abatu abavuga ibyo bavuga uretse nibyo bavuga nibindi ariko ntacyo batubwiye dutumbiriye no gushaka kubaho kwacu ejo bundi Amerika yasohoye cyegeranyo harimo Colonel Michel Makanika harimo Willy Ngoma umuvugizi wa M23 harimo Yakutumba umutwa Mayimayi ko babafata ibihano ko muri mu bantu bafata umwanzuro cyangwa se bateze umutekano muke mu burasirazuba bw'igihugu cya Congo mwe mwabifasha gute niba mwarabibonye twarabibonye nta mitungo ngira Amerika yari iri hano yaranyaswe ni ukuvuga ko mitungo yaje Amerika sinteze kujayo sintayinjayo simpafitiye amatsiko simpakeneye ndi iwacu nzaba iwacu nzaguma iwacu na gutekereza ngo dutekereza duhungabanya umutekano ibyo ni ukuyobya uburari bananirwa gufata ikintu nyiribwite ngo bakimushireho bagashaka kwambarika abantu bose mu gitunga kimwe kugira ngo babasige ibara babasige umwanda ariko ibyo ntago byafata nta n'umwanya na sinanaranda sinziriye icyandaza kandasinziriye nuko tabaga ndi murenge ikunda abaturage ariko ibindi byose byo bakwandika cyangwa mu mutima nzi ko ari byo mpankora wenda ni hari n'abafite umutekano kuberanje muri icyo gihe abo babyandika bafite aho babikura bafite abagenda babitoragura ku macukiro ni nabyo abantu benshi bagenda ba buriya ibintu byinshi bimaze gutakaza imbaraga zacu bikandika ibintu nka biriya bitagira presidio bitagira manketi bitagiki ni ukuvuga bagenda bitakaza agaciro kandi ibyinshi bandika ni ugushyigikira abaturenganya baga muri abaraza ariko bagiye bazira ibyegeranyo n'amafuti ngo bageze gukena gutya kandi bafite uruhare mu iterambere ariko icyo baba bazira gusa kuko baba bateza abaturage imbere baba abaturage badashaka kubatera imbere badashaka ko babaho amara kubona ko ibyo bakora byose bisa nk'aho hari abandi bahamenamwo amazi wa muriro wasa abandi bakomenamwo amazi kugira ngo abantu babeho bakumva ko babangamye inyungu zabo niyo mpamvu umuntu wese w'umunyamurenge ugize icyo akora cyiza akizira ni muri ubwo buryo rero nibyo batwandika bakadufata bakadukubita hariya ngo badufatiye ibihano imitungo yacu sinzi ahiringi ngo bayifashe ubwo ngo bazayijyane abanyamurenge bazosumbusha niba baho na gatatu kwiyinga ritaha Congo bazaje amatora y'umukuru w'igihugu twirwaneho mwe muzifashe mu gute twebwe nta mukuru w'igihugu tuzi gusa ko duhatwicwa na leta ntacyo amatora uzutora ugahitamo ari uko hari ibintu biri imbere yawe bakavuga ngo uhitamo nta mahitamo yo kuvuga ngo banyamurenge uyu munsi nta munyamurenge wakagombye kujya arangwe kujya mu matora ngo perezida uwuhe perezida wo kugira gute ko bashira igihugu kiyobowe kandi aricyo cyari bita aricyo kibica iyo ngirwa leta uyu munsi wabwira umunyamurenge ngo naje gutora ahubwo umuntu waje gutora yaba ari n'umusaza rwaye mu mutwe ahubwo ni ukureba ukuntu baba bakasoninga kugira ngo abantu bagare ubwenge kugisha ntiwavana ubwe gutora kisekedi ngo matora ngo uje gutora kisekedi ngo umutezemwo undi mugisha cyangwa andi mahirwe cyangwa undi kubaho ibyo twabonye birahagije ni ukuvuga ngo twebwe amatora nimba hari nimba adahari ntabwo bitureba ikitureba ni ukurengera abaturage nicyo kandi sevili babanza kwibaza ko wenda kizarangira ari fadesi yacyo nimba kizarangira hari fadesi kubona amahitamo yanjye nzamenya ngo ndaba muri fadesi usibye ko fadesi ntabwo nayibamo ijambo rya mbere sigarutse igihugu mama banjye kandi turigaragaza isi y'umusirikare abaturage n'ibyabo mu gihe ibyo bidakozwe tubura umusirikare ubura ibanga ni ukuvuga ko sinasubira mu gisirikare cy'ababanga nataha nkajya iwacu amahoro yabonetse kuko intego yacu nta yindi ni sirivi turiho dufite ubuzima twishyira tukizana dufite amahoro turi mu gihugu cyacu tudatotezwa tudahutazwa ubu nyine n'abiwacu nakomeza nk'abiwacu ntabwo naja
mu murongo w'abarandi baterana abaturage babicanye barajura gusabatereya ngaho ari udashoboka yego nta ikindi kibazo nagira ngo kubaze uri umugabo wamenyekanye mu mateka yo gukunda ubwoko bwabo cyane ese afande yaba ari impamvu yatumye wiyumva mu ishaka ryo gutabara ubwoko bwanyu ugasiga ibyo warufite muri leta turabizi ko warufite imyanya myiza abantu babifuza kumenya impamvu cyangwa se n'uburyo byatangiye kugira ngo ugere aho witanga utange ubuzima bwawe ku bwoko bwanyu ntaho byatangiye narabiremanywe narabiremanywe biri mu maraso biri mu mitsi donc birangise kuko nibwo bwoko navutsemwo imberwa n'abagabo bakunda igihugu ndeba ba data ubwitange bwabo kurikirana amateka yabo kandi numva nkunze uwo ndiwe nico ndico n'ubwoko bwanje ni ibintu biri mu maraso si ibintu nigishijwe si ibintu natoraguye nuko nabivukanye kunda ubwoko ariko ubwoko bwanje bukabaho bukagira amahoro ni ukuvuga ngo ni ibintu karemano naremanywe nje nkunda ubwoko bwanje kandi ikindi cyabundutira uko Imana akurikira ubwoko bwanje Colonel Michel wavuze ku bijyanye n'igitero cyavuzwe mu Rurambo muri teritwari ya Uvira mwebwe byavuzwe kuko harimo ndetse n'abanyamusaraba bayoboye icyo gitero barasa abaturage bari hariya mu nkambi ya Zanyakamungu mwe nka twigwaneho mwabyakiriye mute twabyakiriye nk'ibisanzwe kuko ni leta yaduteye oba nk'amazina atandukanye nko kubivuze abo banyamusaraba ariko twebwe tuzi ko ari guverinoma ya Kinshasa leta Congo gisigara cyayo FARDC ari yateye abaturage ba Rubamba nuko tubifashe hanyuma imyaka irenga itanu imaze kuba mugeze muri aka gace ndetse n'imirwano ihaye ivugwa muri aka gace k'imisozi miremire ya teritwari ya Fizi ndetse na Uvira na Mwenga twirwaneho mufati ya mbere kuza gutabara abaturage aribo ababyeyi banyu amama banyu niko nabivuga ubu ngubu abaturage mwababwira iki tugeze he tugeze ahantu twumva koko tugomba kuvuga ngo birarangiye cyangwa haracyari umwanya muremure w'izi ntambara tugezaho tugomba kurwana duhagaze tugezaho buri muntu wese agomba guhaguruka akarwana mu nzira imwe cyangwa iyindi kuko ntayandi mahitamo ntiyagere urangiza ko tuge kuruhuka turi mu ntambara kandi turi mu ntambara ya yindi n'ubundi nibaza ko buriya finissage akenshi zigora ni twari bintu byinshi ubu ni intambara ya finissage ni ukuvuga ngo umwanzi ari kugerageza bwa nyuma kureba ko yakora icyo yagambiriye ku bwoko bwacu rero icyo abaturage bagomba kubona icyo bagomba gukora bagomba guhaguruka umuntu wese agahaguruka yabacumbagira yaba afite ukuguru kumwe cyangwa koko kumwe agomba gukoresha ukundi ni ukuvuga ngo iki ni igihe cyo kurwana kabatarigeze barwana kugira ngo dukureho burundu inkota yo kutuma cyo ni ikintu cya mbere nabwira abantu kigira kabiri ni kintu ndi nari maze kuvuga buriya ibintu byose byavuzwe n'Imana byararangiye ni ukuvuga ngo Imana yarangije kuvuga icyo yavuze cyose kigomba kubaho Imana nta hantu yigeze ibwira umuntu ko uhereye ku ntangiriro yabwiye Eva ngo uzobyara ariko wayibabara kandi abana ni umugisha uzi ko abana ari umugisha ni ukuvuga ngo abana ni umugisha ariko uzobabona ubabaye bituma itavuze ngo uzobatoragura gusa uzobyuka mu gitondo ubona abantu uzobabona uhaye uribwa ufite gushariye ibwira umugabo ngo uzorya ari ukubiza ibyuzi ni ukuvuga ngo ibyo byose kugira ngo tugere kuri ibyo bidusaba kubabara bidusaba uburibwe bidusaba no kubira ibyuzi ni ukuvuga ngo abantu bave mu zo bari nta muntu wabyaye uzi umwana abanyamurenge barabyaye bagomba kwimirira umwanzi kure y'amarenga abanyamurenge bagomba guhaguruka dufite abasore bave mu matiko
bave ku ntambara zabo buriya nta nagaciro tuziho ngo mvuge ngo hari umuntu wamburana kuri WhatsApp ngo uzumvugira mwamavugiriya ngo wazavugira ngo utwirwaneho uzivugira iki abavugira twirwaneho nabavugira isasu kwirumba nabavugira isasu ukivumu nabari ku marembo abo nibo nibo bavugira twirwaneho ubwo donc ubwo n'urwo rusaku dushaka ku n'urusaku rurenganura abantu n'urusaku rurwanya umwasi n'urusaku rutsinda ariko insaku zo kuri za WhatsApp abantu bavuga kudutorera umugabo ntazo impunzi ndabwira abanyamurenge ngo umugabo ntazaba impunzi umugabo ntazaba impunzi bataramuciye amaboko titugomba kuba ubwoko ukurura umuvumo nitwe bwoko gusa bwagiye guhamagarira abo bavukana abavandimwe kuja mu kambi kuja kuba impunzi kuja kubesha tuzabwira gute nitwe gusa twabikoze abandi baza baririra mu kambi ubusharire bukabatera guhaguruka no kwibohora ariko twebwe umuntu azahamagarira mugenzi we muzoze mu nkambi zaturya ibyo ubusa umugabo utegereza kurya ibyo ataruhiye birangira abahimbwa dushaka ko tuzabyara abana tusigira amateka y'ibuka dushaka ko abana b'abagabo b'abanyamurenge bave mu makambi ku makariti ku madame kudutorero iyo hanze baja si wabo iwacu ni hano ni heza kuruta iyo baje kwebwe ndetse tuzofa nk'imbuka sintawuntwika kono kwa umuntu wuntwika kono kwa umuntu wumfata akantwika akantwikira ipine akambaga kandi oya turarinzwe uretse nanje nta muturage waha muri ho plateau umunyamurenge bobaga ngo bamutwike nta nabo bamutwikira nta nabo bikora kuko ndibana bishobora ndibana bigeraho ariko abandi bose bazobatinyuka ababibwira ko bahaye agaciro bazobatinyuka kandi abasuzugure iyi ntambara ibi byabaye kuba byeyi bakarebera bizo barangirira murakoze cyane reka tugushimire hanyuma tukubwira kuko abaturage batubwiye ngo nitukubona tukubwire kuko bakwishimiye kuza muri binene cyonge yo bavuze ngo tandukane kwasura nzabasura nicyo cyanzanye kandi nzasura uturere dutandukanye twa minembwe nzatugeramo pe muzogera mu isantere mu isantere none ngira cyangwa se ndavuye nshobora kuba mpavuye ariho naraye cyangwa ejo nkazinduka nzasura minembwe ni iwacu ni iwanje ntacyo nishisha ntacyo ntawe mbangamiye ni amahoro rwose umuntu wese uri muri minembwe nta kibazo mufiteho nari gusura abaturage mbabyeyi banje amaraso yanje n'abandi baturage batari n'abanyamurenge bari muri minembwe bafite akaga abo ngabo twaje kubasura kandi tugomba kubana nabo tugasabana tukabahumuriza kandi naje mubanda mukize rwose murakoze cyane mukuri turabaramutsa kandi reka dusezerere abantu bose tubabwire kuko ari aha tugarukije ikiganiro ariko tuzo